Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Hari ijambo tugiye kuganira dusanga muri Yosuwa ibice ni 14, turaza gusoma n'umurongo wa 6, haravuga ngo: Abayuda baherako basanga Yosuwa i Gilugali, Kalebu mwene Yefune Umunekazi aramubaza ati: ntuzi icyo Uwiteka yatuvuzeho njyewe nawe? Akababwira Mose umuntu w'Imana turi i Kadeshi y'i Baruneya. Icyo gihe nari maze imyaka 40, twari tukiri i Kadeshi y'i Baruneya. Mose umugaragu w'Uwiteka antuma kujya gutabara igihugu. Bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshya, ariko bene data twajyanye bahisha imitima yabo. Reka dusome 12. None umpe umusozi Uwiteka yavuze urya munsi. Imana ishimwe, haleluya. Yosuwa aha Kalebu mwene Yefuni, 13. Yosuwa aha Kalebu mwene Yefuni umugisha, maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu ni Yosuwa na Kalebu. Imana ishimwe. Imana ibatuma kujya gutata igihugu. Haleluya, haleluya. Ngo ariko abantu bari bajyanye, haleluya, ngo bahishe imitima yabo, bagira ubwoba. Ngo ariko Yosuwa na Kalebu aravuga ngo hari icyo Imana yavuganye nanjye. Imana ishimwe, haleluya. Kalebu aravuga ngo ntabwo wibuka urya munsi Imana ivugana natwe. Haleluya, haleluya. Ngo hari ibyo yadusezeranije kandi dukwiriye kubibona. Ngo Kalebu ashirika ubwoba, aravuga ngo nkwiriye kugenda kujya gutata amakuru. Imana ishimwe. Kalebu ntiyatinya, ntiyareba uko abagabo bangana, ntiyareba uko igihugu kimeze. Haleluya. Ngo ashirika ubwoba, ngo arangije amakuru abonye ngo arayazana, ngo n'umutima utabeshya, ngo abandi ngo bahishe imitima yabo, ngo mbese ntibabyitaho, ntibabimenya. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka nkubwire mwene data, hari icyo Imana yavuganye nawe. Imana ishimwe. Ariko icyo usabwa ni ugushirika ubwoba, icyo usabwa ni kuzana umutima imbere y'Imana utabeshya. Ngo Kalebu ashyirika amanga, haleluya, kuko hari icyo Imana yari yavuze ku buzima bwe, ko azahabwa umugisha, ko azabona umugisha, ko azabona gakondo. Kalebu yari amaze igihe kinini ari nk'umuntu uri aho w'inzererezi, ari nk'umuntu uri aho udafite gakondo, udafite aho kuba. Haleluya. Ariko isezerano rigeze. Imana ishimwe. Reka nkubwire, isezerano ryawe ryageze, nta cyabitangira, nta cyabisubiza inyuma. Imana ishimwe, haleluya. Ngo Kalebu aravuga ngo urabyibuka urya munsi Imana ivugana natwe, Imana ivuga ko izatugirira neza, Imana ivuga ko izaduha gakondo. Haleluya. Ngo igihe kigeze, ngo Kalebu, ngo Yosuwa ngo aha umugisha Kalebu. Imana ishimwe. Ngo amuha igihugu. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo Kalebu abona umugisha, abona umusozi we Heburoni. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana iguhe Heburoni yawe, Imana iguhe umugisha wawe, Imana iguhe umusozi wawe wo kubaho. Birashoboka ko umaze igihe kinini uri ahantu hadafatika, birashoboka ko umaze igihe kinini uri mu buzima budafatika, uri ahantu, uri mu nzu utishimiye, uri ku musozi utishimiye, ariko Imana yo mu ijuru iguhe Heburoni yawe, iguhe umusozi wawe mama, iguhe umusozi wawe papa, Imana iguhe umusozi wawe uzicaraho ukanezerwa. Haleluya. Ngo Kalebu ashima, aravuga ngo ujya munsi ya myaka nari mfite 40, ngo uburyo natabaraga na n'uyu munsi izo mbaraga nizo nkifite, na n'uyu munsi niko nkikorera Imana, na n'uyu munsi niko nkivugira Imana. Imana ishimwe. Ngo za mbaraga nari mfite ntaho zagiye, Imana izitanga na n'uyu munsi iracyazitanga. Imana ishimwe. Uyu munsi Imana iguhe Heburoni yawe mu buzima bwawe. Uyu munsi Imana ikugire neza mu izina rya Yesu. Uyu munsi Imana iguhe umusozi wawe, kandi ni ukuri uzashima Imana ko Imana iguhaye umusozi wawe mu izina rya Yesu. Amen.